ndabasohoje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'imana akomeze kubana namwe nongeye kubashimira cyane bakunzi banjye aho muherereye hose mwe mudahwema kunyereka ko munshyigikiye ndabashimira cyane mbikuye ku mutima murabizi ko mbakunda cyane imana ibahe umugisha hanyuma mwe bashyashya kwica nawe birakoreka ikaze cyane nanone ikintu nabateguriye muri iyi video hari abantu hari umuntu ukubwira ati ngira ijoro ribi pe ngira ijoro ribi uretse no kurota inzozi mbi mba numva hari ibintu ndi gukorerwaho bitandukanye kandi murabizi ntimuzi ko abazima babise bakora nijoro ku manywa sinzi impamvu badakora ariko buriya wasanga ari ukubera imana muribaza abantu bene bari abantu bari abazima babi bagukoreye ubugome ku manywa na nijoro nta nubwo umuntu yabasha gutambuka bacunga nijoro rero hari niho abantu baba batuje ngira ngo sinze ariko mubise hari nta saha adakorerere ga buryo gusa hari no kuba umuntu ukorerwaho ibyo bintu ashobora kuba ari nko mu bintu bitandukanye ajagaraye nabwo hari ntekereza ko ariyo mpamvu usanga nijoro abantu bibasirwa kandi abantu bagira ubutiriganya bwinshi bafite utunyanga twinshi bakora ku bandi ugasanga umuntu aje kugusuhuza ukagira ngo ni ibisanzwe aje kugusuhuza kumwe afite ibintu agusiga niyo mpamvu nkunze kuvuga nti uretse imana yonyine itubera amaso inshuti ari nk'uko wenda tuvuga ngo umuntu ngo arakanura cyane ngo umuntu ngo aba yagize gutya ndabarahiye twebwe byonyine n'amasegonda ahacu haba hamaze kwibagirana ariko kubera yuko nta muntu imana ituma agenda igihe cye cyo kugenda kitageze ibikiturinze burya nimubona umuntu utambutse ugiye uvuye mu mubiri igihe cye burya kiba cyageze niho imana iba yashimye ko imirimo yirangirira hariya nayo nkibabwira rero ugasanga umuntu akorerwaho ibintu bitandukanye noneho ijoro rye rikaba ribi ugasanga abantu bagira amajoro mabi ku buryo umuntu agusobanurira ukavuga ati imana ni wowe wenyine pe rero ku muntu ukunze kugira ijoro ribi mu buryo bumwe cyangwa ubundi wenda yibonaho ibimenyetso bidasanzwe atari afite wenda nko ku mubiri cyangwa se nk'aba bantu barara bashikagurika nijoro ugasanga wacuramye kandi uri umuntu mukuru erega ku mwana biba byumvikana uretse ko nabo iyo bikabije biba harimo ikibazo ashobora kuba arwaye uburwayi busanzwe cyangwa se afite wenda n'ibintu cyane cyane biva ku mbaraga z'umwijima bimukurura ariko n'uburwayi busanzwe bujya butuma umuntu ashobora kuryama muri pozisiyo hari atari asanzwe aryamamo hanyuma rero ubundi buryo ugasanga umuntu yiyorosoye ibyo yoroshe birihari mbese ijoro iryo ari ryo ryose rikubera ribi haba n'inzozi zidafite cumi na kangahe zidafite igisobanuro z'umuruho inzozi z'umuruho niba hari ikintu kivuna mu buzima ni ukurota inzozi z'umuruho nta gisobanuro kizima zigira ni ukugukura umutima gusa ni ukuguhagarika umutima niyo baba ndapfuye nibyo ngibyo umuntu aba yibereye mufata agasahane se mwagize ngo imiti iba iri kure ntabwo iba iri kure ahubwo byicwa no kutabimenya ugasukaho umunyu wenda nko ku gasahane gato cyane ushobora gushyiraho ibiyiko bine by'umunyu cyangwa se ibiyiko bitatu biba bihagije uyu nguyu duteka mu gikoni ubundi ka gasahane ukagashyira munsi y'igitanda ku muntu urara ku gitanda noneho ku muntu utarara ku gitanda ako gasahane gashyirwaho ku ruhande noneho iyo ari nk'umuntu urara atongerwaho ibintu biriya batongera umuntu akajya akora ibyo akora bikanga cyangwa se nayo akoreye akamubana umuyonga hari abantu bafata amafaranga menshi
ashoboka bayabona pe bakora amafaranga menshi menshi ariko wamubaza ikintu gifatika akakibura yewe n'ikidafatika ntacyo bafite kuko aheruka yafata ntamenye ibiyajyana wenda sukuvuga ngo ntamenye ibyo yayaguze ariko yagura ibintu bidafite igisobanuro ibintu nyine bitanamurengera niburejo bene bari abantu rero ugakoga isahane iyo ari we wabikoze ukagakuraho munsi y'uburiri cyangwa se aho hafi y'uburiri ufata umudarasini noneho byaba byiza hakoreshejwe nk'utuvuvu noneho ukagakongeza noneho ukakarambika hejuru ya wa munyu warangiza kamaze gushya kakavuvu ugatereka ku gasahane ku ruhande noneho ubwo ni ku manywa nyine nijoro kakahasubiza wenda ukabikora nk'iminsi itatu ni ukuvuga ngo uyu munyu uraza munsi y'igitanda cyangwa hafi y'uburiri iminsi itatu noneho mu gitondo ukarambikaho wenda akavuvu k'umudarasini kaka kuri bano bantu barara batongerwaho ibintu bakunze kugira inyatsi ariko ari ibintu by'ibitongerano bizitera nibo bazakoresha umudarasini n'undi wese ashatse yabikoresha ni ukuvuga ngo umunyu harara nijoro mu gitondo ukawuhakura ugashyiraho umudarasini n'umunsi wa kabiri ni kubigenza n'umunsi wa gatatu umunyu ukoresha wa wundi wakoresheje bwa mbere mwakoze kubana nanjye kunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.